Mwiriwe neza. Uyu munsi turanezerewe. Uyu munsi turishimye kuba hangaha, kuba muri ibi birori byo gutegura ubukwe bw'umwana wacu Celine. Mbahaye ikaze. cyane. Mbahaye ikaze, tugiye kuganira, tugiye gusangira imbamutima zacu, amarangamutima atwuzuye imitima kuko turanezerewe. By'umwihariko ndagira ngo tuganire gato na mama Celine. Mama Celine umeze neza? Yego meze neza. Mama Celine nawe muramubona abatari bamuzi, n'uyu mubyeyi. Turishimye cyane kuba turi kumwe nawe ahangaha muri ibi birori. Yego mama Celine, kuba uri mama w'umugeni, mama wa Celine uyu munsi, kuri uyu munsi uri kwiyumva ute? Ndanezerewe no gushyingira umwana, ni ibintu bishimisha umubyeyi wese. Kubona ibirori mu rugo ni ibyishimo kuri buri mubyeyi wese, nanjye ndanezerewe. Yego mama Celine ati ndanezerewe cyane nk'undi mubyeyi wari we wese uri gutegura ubukwe bw'umukobwa we, umukobwa w'imfura. Murumva ko atari by'umunezero cyane se? Natwe turanezerewe mama Celine, twifatanyije nawe muri uwo munezero uko kuntu urimo wiyumva. Murakoze cyane kwifatanya natwe. Hanyuma umukobwa wawe ugiye kumushyingira rero? Yego. Iminsi iregereje, igihe kiri kugenda. Hanyuma ni iki umwifuriza kandi umusabira ku Mana mu masengesho yawe, by'umwihariko nka mama wa Celine, umukobwa wawe w'imfura, wenda ufite abandi barumuna be? Ni iki wumva umwifuriza cyangwa urimo kumusabira ku Mana muri iki gihe? Mana tugushimiye ibi birori mwami dukoze kuri uyu munsi wa none, turi mu myiteguro y'ubukwe bwa Celine. Uyu munsi ni wowe mwami wawuteguye, twe tutaranabimenya. Uhabwa icyubahiro, uha umugisha buri muntu wese wageze ahangaha. Mana uha umugisha umugeni nawe ugeze ahangaha, ndetse na marene. Twese ukomeze kudufasha, umwuka wera ari hagati muri twe, uturemere umunezero urushijeho uko tubitekereza ku munsi nk'uyu. Turagushimira Nyagasani, tuguhaye icyubahiro kuko usumba byose.
mu izina rya Yesu Kristo, amen. arabishoboye Kugira ngo ariko uramanzaganya pe rero Imana ishimwe cyane. Reka Flavia tumuha akanya adupresente ko tuzi twese ndibaza, ariko mbere yuko abapresente murasa neza, niba kanongera ningiye kurivuga pe byo mufite murase neza, niba ari akantu basa neza, niba ari mwebwe, niba ari itara, ni kimwe muri ibyo, ariko murasa neza, harimo neza mujyanye neza, kimwe muri ibyo nyine cyateje imbaraga uko tumeze. twe twatije imbaraga twebeza ibyo ni bisanzwe. ni neza rwose. Ndabasubije mwese kandi ndabishimiye. Mbere byose ndashimira Imana utanga ubuzima. Mbere byose ndabanza gushimira Imana kuko Imana ariyo ituma abantu babaho, yarangiza ikabaha urukundo nk'urwo mufite, mugatera intambwe zingana gutya mwateye. Imana ibaha umugisha. Imana ikarema abagabo n'abagore, ikarema utwana two gukura tugakura tukazavamo abagore, ikarema n'abana b'abahungu bakazavamo abagabo. Nijye gushimira Imana. Abenshi turaziranye mwese, ndabashimiye rwose pe. Abo tuziranye benshi murabizi ko nkunda kuba ndi umugore, ndabishimira Imana, kandi nkunda n'abagore murabizi. Nkunda abagore n'abakobwa. Rero numva uko Imana yaturemye biryoshye kandi ari byiza. Rero mbere ya byose mu kubaha ikaze no kubashimira ko mwemeye kuza, mwemeye ubutumire. Mu by'ukuri ubu n'ubutumire bumaze iminsi nimba ari 2 nimba ari 3, ariko kuba mwabyubashye mukaza no kuri Imana ibaho umugisha. Ntabwo nabifashe nk'ibyoroheje, mu byumve ko bitoroheje. Uyu munsi ubundi abantu bawutegura igihe kinini cyane, ariko kuwutegura iminsi mikeya nako amasaha make, ukabona abantu baza bakagera muri kino giturage cya Rusero bavuye impande zitandukanye, n'ukuri mwakoze kandi muri intwari. Imana ibaho umugisha. Mu byo ndivuge byose haraza kwiganjamo kubashimira kuko mwagize neza. Rero mu kubaha ikaze hamwe no gushimira Imana no gushimira umukobwa wanjye mwiza hano, gushimira bucura bwanjye hano, njya kujya muri planning familiar bikanga, njya kuriganduza urubyaro, muzi ko ari igihe byanga, wabyara ukagira ngo kana ni kabucura, ariko ngaka kabereye kuba bucura, kabereye kuba bucura rwose pe. Rero nta byinshi wenda mfite, no kubaha ikaze no kubakira no gushimira Imana no kwakira umugeni wacu. Numva Serine yahaguruka tukamuha amashyi tukamwishimira. Araza kutuganiriza mu kanya tubwire uko yiyumva, ariko turamwishimiye. Ni yigicari. Impamvu mushimiye cyane, na mama we ari hano, na mukuru we arahari. Hari n'abandi babyeyi nka 2 cyangwa 3 bategereje bari inyuma, harimo n'umubyeyi nanone w'ingenzi kuri Serine, ariko bari inyuma baraza kusanga gahunda ko aho zigeze bakomerezaho. Rero ntabatingiye hamwe no kubakira, barambwe ngo nkore presentation, ariko presentation kubera igoye ukuntu turi buyikore turaza kwikora tumaze kurya. Rero tuje shaka na Serine arashoje, ntabwo yagize yitaho nk'ibyo saa sita. Tugiye kwanza tujye ku meza, ariko buri wese araza kwipresenta. Turaza kwipresenta bityo bikoresha umwanya mutoya, nari natekereje yuko umwe ari presenta atwibwire, anatubwira akantu yaje mu mutwe atekereza kuza kubwira umugeni. Turakoresha iminota mike muri ubwo buryo, sibyo? Hanyuma ntabwo bigoye, biroroshye. Nimba utanagitekereje ndagukopeje, mu kanya tukugera ariko twibwira, uragira n'ijambo 1 cyangwa 2 ubwira akabucura kangiye keza hano, sibyo? Ubwo rero nagira ngo tubanze twegera neza, sibyo? Hanyuma tuze kwibwirana tumeze neza tudashonje, sibyo? Abantu bakoze urugendo ruturuka kure, hari abantu nyine mbere. Ni byiza rero kandi abantu basanga bagenda hano bazi ko dukunda kurya, niba ari ubugari tukaburya, niba naje kugana mugasangira biba biryoshye mu by'ukuri. Rero mureke tubanze twegera neza, hanyuma turaza kwibwirana muri ubwo buryo, tunaganiriramo muri ubwo buryo, sibyo? Turaza kongera tuganire nyuma, ndumva turi gukoresha umwanya neza. Nyoko wanyu babaye banyogosenge, ubibonemo ubishimire kuko nabo baje bagukunze. Turaza kuganira rero mu kanya kubw'ubuzima bw'urugo, ubuzima ugiye kwinjiramo, tuguha karibu. Mu by'ukuri uyu munsi abantu bawuha ishusho zitandukanye. Ntabwo ari umunsi wo ngo tugiye kwigisha umukobwa wacu ngo gukubura, ngo tumwigisha no koza ibyomboya, ahubwo ni umunsi wo kwishimira ko
avuye mu cyiciro kimwe agiye mu kindi. Ni umunsi wo kwishimira ko Serena abonye umukunzi umukura mu rugo kwa papa na mama, akaba agiye kuba madame akaba agiye mu nshingano zo kubaka urugo, akaba agiye kuba umugore. Ni byiza rero, ni byiza guhindura icyiciro ukajya mu kindi. Agiye ari mutoya ariko turamwifuriza kuzabigenza neza, kuko urugo ntaho bihuriye n'imyaka, n'ubuntu bw'Imana kandi n'umugisha agize wo kugenda ari mutoya. Hari byiza azunguka byo kuba agiye hakiri kare. Rero ndumva turaza gufata umwanya munini wo kuganira, ubwo nagira ngo mbimubwire abantu bari hano abakunde cyane, kuko nabo bateye intambwe bamukunze, sibyo Serine? Rero tugiye kubanza dusangire, hanyuma turaza kuganira nyuma. Imana ibaho umugisha. tukagenda dukoresha iminota mike, ariko buri wese akagira icyo amubwira kandi akajya anatwibwira kugira ngo tumenyane. Reka rero turagenda ndabanza ntangire ku bantu bavuze ko bari kwihuta, abandi turagenda ku murongo nta kibazo. Ndibaza ko benshi harimo batari kwihuta, uretse kanumwe gusa namenye ko ari kwihuta, ariko abandi turaza kugenda dukomeza ku murongo. Ngizi hamwe nabivugaga nko ku cya Mitsingi, ubwo nkiri muri side ya gutya, ariko nimukiye ku Ruyenzi njya nyine mu cyerekezo kindi. Sinzi ko hano haba hari mugenzi wanjye wavuye mu Ruyenzi, ntegereza ko ari jyenyine. Rero nitwa Emerance Uwizeyimana, ndi umumama, mfite abana 3 n'umutware. Hari ikindi se mwanabyumvise aho navuye? Ikindi navuye mu ijambo y'umubyeyi prezanga, ahera ku mutware agakurikiza ku bana. Murakoze, ndarimo kosora amakosa buri kanya. umutware n'abana 3. Murakoze cyane. Ubwo rero ngeze, biragoye kuvuga mbere y'abandi bose, ariko ndagerageza, siko? Rero by'umwihariko ngiye kubwira ikindi ku mutima, ikintu natekerejeho nkwiriye kumuhereza nka package, kuko urumva ni umugeni, ntabwo aragera mu rugo, sibyo? Akeneye rero kumva amakuru cyangwa kumenya ibintu bimeze aho ari kwerekera, kandi nta bandi nyine bagomba kubimubwira mu gihe n'icyo. Ni twebwe turi hano, ni twebwe Imana ikoresha kugira ngo tugire icyo tumubwira. Serine rero umaze imyaka 12 nubatse urugo. Muri urwo rugendo rw'imyaka 12 maze, hari ikintu cy'ibanze nabonye njye cyamfashije. Ubwo kenshi iyo mvuga ibi ngibi niheraho, intwaro ya mbere nabonye igifasha umuntu mu rugo kuva urugezemo, kurinda urusaziyemo, kurinda nyine uvuye no kuri iyi si, ni ugusenga. Yego, ibyo ari byo byose Flavia ni marene wawe, nzi ko ari umunyamasengesho. Ubwo nawe ndumva nyine ubu umukristo uri muri uwo mujyi umwe na Flavia. Noneho ubukristo bwawe gusa ntabwo bugomba kugarukira hahandi mu rusengero cyangwa n'abandi mwagiranaga ibihe byo gusenga. Ahangaha ugomba gutangira kwiga gusenga wenyine, amasengesho ya wenyine, sibyo? Amasengesho uri wenyine, ugasengera umutware wawe,
ugasengera abana igihe Imana izaba imaze no kubaguha no kumenya amakuru. Dukunda kuvuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru. Iyo usenga rero umenya n'amakuru y'urugo rwawe, ukamenya aho uhagaze, ukamenya n'aho werekera, ukamenya ibyo wahindura, ukamenya ibyo wakongeramo. Byinshi umwuka w'Imana niwe marene mukuru. Flavia azaba ari hafi yawe n'abandi bakunzi bawe benshi, ariko umwuka wera muhorana mu bihe byose. Amazina yanjye yitwa Mukarugina Petronile cyangwa Mama Chance. Ndi umumama mukuru nyine murabibona, sibubyara njyewe narabishoje undi kurera abuzukuru. Ntuye Kimironko mu Bibare. Yego. Hanyuma uru rugo uyu muryango muzi kubera uyu mubyeyi, murabizi ko uyu mubyeyi ni umuntu wubaka ingo z'abantu bose babashije kugeraho. Nanjye nagize umugisha rero wo guhura nawe, amfasha muri ubwo buryo bwo kubaka no gusenga. Ngayumva uko muri make nuko nguko ndaha Imana ibahe umugisha. Hanyuma rero uyu mwana w'umukobwa nanjye icyo namuha mama mukuru, ubu nyine muri we ikirimo ni ubukwe bwo buri imbere ye, ni ibirori, uko azasokoza, uko azambara, uko azambika abafiyedoneri be, sare, ibintu nk'ibyo nyine nibyo bimurimo. Kenshi n'ibyo kuvuga ngo ngiye kuba umugore ntabazi ngo ni ibiki. Ubu nta nubwo byari byanaza, ariko muri ubwo buzima ugiye kwinjiramo Celine, icyo nakubwira njyewe kimwe numva nagufashisha ni uko urugo ugiye kubaka nta na rumwe rusa narwo muri izi ngo z'aba babyeyi bose uri kubona hano n'iz'abandi n'aya mazu bose uri kubona muri Kigali. Nta na rumwe ruzasa n'urwawe, n'urwo kwa Marene n'urwo kwa mama aho warerewe n'abandi bavandimwe wagiye ugera, urwawe rurihari. Twese turabizi ko urugo ni umushinga w'Imana. Uyu mushinga wo kwa Celine rero mu rugo twese nta n'umwe uwuzi. Ni nk'uko umwana avuka akaza atandukanye n'abandi, ukutunga n'amara ntawe usa n'undi. Namwe abavandimwe banyu mwavutse nabo nta n'umwe usa n'undi. N'impanga zivuka ari impanga, haba hari akantu k'agatarase zitandukaniraho. Hanyuma rero umukobwa mwiza, urugo rwawe ruri mu bitekerezo by'Imana, ni umushinga w'Imana, niyo izi uko izarwubaka, niyo inazi uko ruzagenda. Ni nkaho twavuga ngo ni umwana ugiye kuvuka muri izi ngo ziri ku isi zose, umwana uzaza atandukanye n'abandi bana. Ubwo ni ku rugo rwawe rumeze. Twese turufitiye amatsiko, nawe ntubizi. Yego. Nkuko yakubwiye kizagufasha nyine ni ukubana n'iyo Mana yo yari irufite mu mishinga yayo, izi uko ruzagenda n'uyisunga bizaguhira, bizagenda neza. Hanyuma rero ugiye guhindura identite, ugiye kureka kwitwa umukobwa, witwa umugore. Umugore kubikubwira nonaha ntawe habasha kubikubwira. Na mama Flavia niko kazi ke, ngira ngo bizamufata igihe nawe kugenda abikubwira. Ariko ubwo buzima bwo kuba umugore ni nyine ntambwe nko kwigisha umwana uko umwana agenda kuva mu gica rimwe nyine baratangira guhirima, kwiyegura, ubundi agatangira kwicara, ubundi agatangira kugendera ku kintu agifashe, ubundi akihagarika akagwa, ubundi akagera ahakomera. Ngayo nguko nuko urugo rwawe ruzagenda. Aba babyeyi bose na mama n'izindi nshuti n'abavandimwe bazagufasha kugira ngo ibyo bintu byose bigende neza. Imana ibahe umugisha. Nitwa Tuyiringire Germaine, tubatse, mfite abana batatu, mfite umutware n'abana batatu. Nkaba ntuye Rwamagana, niho naje nturutse. Flavia nawe ndamushimiye kuba
bashije kuntumira nkabasha kuza hano by'umwihariko we ni na marene wanjye nanjye niwe wakiriye uriya ni murumuna wanjye tumuhaye ikaze rero mu muryango muhaye ikaze mu muryango w'abamama nawe tumwifurije urugo rwiza by'umwihariko icyo namubwira rero urugo ntabwo ibintu umuntu acamo ari byiza gusa wenda iyo umuntu akiri muri fiyansaye abona ibyiza gusa 90%. Rero ariko iyo ugeze mu rugo hari ibigenda bigucerenjinga bimwe ukabona ntibigenze uko wabitekerezaga ibindi ukabona biri kugenda neza. Ikintu cy'ingenzi rero icyo gihe ugomba gukora icyo namubwira nuko ugomba kwihangana ukabitwaza gake nk'uko uyu mama yabikomojeho ukagenda wiga uko ubigenza gakeya ugenda ubyiga ukabasha kubisobanukirwa kimwe nk'uko mugenzi wacu uyu nguyu nawe yabikomozaho. Iyo umaze kubisobanukirwa ubasha kubyakira ukabasha kubamo kandi unezerewe. Nikumva ari icyo cy'ingenzi namubwira na bagenzi banjye barakomeza bagende banganira isashini nitwa Doriane tumutware n'abana batatu sabuze ko nitonda ko nari mu kwitonda. Okay kusaba umugani nitonze hari imyenda rero igora ukicara mu mwenda ukumva ugomba kwitwara neza. Mfite abana batatu maze imyaka 8 mu rugo ku rugo ishuri. Ibi ngibi turi kuvuga uyu munsi ashobora kuba atari ubyumve neza, hari ibintu bisaba experience kandi ikintu kimwe ntabura buryo twasigarana. Ikintu kimwe nuko icya mbere bakomeje barabivuga n'abandi bakomeza babivuge wenda gusenga ni icya mbere cyane. Icya kabiri wenda gusenga ntabwo bihita biza ariko ubibona ari uko wagize experience ya mbere ukabivamo ukabona igisubizo warangiza ukavuga ngo okay niba rero nabonye igisubizo kubera ko nasenze reka noneho niba mbisengere. Icya kabiri nkuko tuzi ko urugo ari ishuri mugani n'ababyeyi bacu abariho n'abakiriho bose baracyari mu ishuri upfa kuri mu rugo. Ishuri bakora ama examen bagatsinda watsindwa ukongera ugasubiramo gutyo kandi muri wowe mu badamu dufite imbaraga. Buriya ufite imbaraga ushobora kuba utazi ko ufite nawe ubwawe uzasanga uzifite wihagarara uvuge ngo burya ni njyewe. Ufite imbaraga zo gushira umugabo wawe gutya, ufite imbaraga zo gufata icyo kibazo umugabo. Urugero uri kubona umugabo ari kukurushya uzi ko ufite imbaraga zo kubana nawe gutyo kandi ukabinezererwamo. Ufite imbaraga zo gutsinda ibigeragezo, ufite imbaraga zo kurema ibintu, ufite imbaraga zo kurema urwo rugo rwawe rukaba rwiza nk'uko bavuga ngo urugo rwiza ni ijuru rito. Ubu ngubu iyo umuntu akenshi tugiye gushaka njye nari ko ngiye muri paradizo ngenda nzi ibintu byose ni paradizo. Wa mugani muri fiyansaye hari ukuntu ubona ibintu byose bizagenda neza ko yaguteretaga mukajya muri restaurant mugakora ibiki muri kumwe mwagera mu rugo indi kajyamo ugatangira kuruka. Wamara kubyara ukaraba udasinziriye. Ahubwo niko mu mutwe wawe bitangira kwicanga. Urugero umugabo niba atarakubwiraga nabi ugasanga ari kubwira nabi atari ko ibi ngibi gutya na gutya ukamubona use kira kutambwiraga gutya ariko ubu utangiye kumbwira gutya use nashobora kwihanganira ko iki gikombe nashobora kucyandurura. Nkimara gushaka ngewe nkunda kwisanzura. Iyo umuntu yisanzura urugero nkisanzura ku nshuti wanjye mubwira byose
ambwira urumva umunsi nagiye nagarutse umva rero kandi urumva ndatekereza iki kandi gishobora kumera gutya ariko kira kintu wanjye mbese tugagosipinga nk'abashuti icyo rero nicyo nabwiye umugabo wanjye communication yo rwose yo nayo izaze ngira ngo hari n'abandi bari bubivuge gutya ariko nakreye ubushuti hagati yanjye n'umugabo wanjye ku buryo rimwe na rimwe namubwiraga ikintu akambwira sheri nawe rero ubuse kuko ntubona ko nkambwira nto yabo turi babiri njye nawe uranzi kurenza uko abandi bose banzi niba nkubwiye ikintu uramenya ngo nkivuze neza ariko kandi niba nakivuze nawe unyihanganire turi entre nous ntabwo ngusuzuguye kuganira ni byiza n'umugabo wawe edayeri nunagira mu rugo rwawe uzashaka ikintu wiremamo ukireme nawe akimenye okay turacyari ku bushuti nkeya ubwo bushuti ku buryo adashobora gupfa kundakarira ngo kubera ko namubwiye ikintu yiremamo ubwo asobanukiwe ibyo uvuze ikintu urema mu rugo rwawe urugero nk'icyo uzagenda urugero nk'ubwo bushuti umugabo akakumenya akamenya ngo umugore wanjye arashaka ko tuba inshuti ibi bintu niba bikoze kuko turi inshuti ko bikoze ntabikoranye umutima mubi kuko turi inshuti zirababarirana umushuti wawe umwumva ataranakora n'icyo yakora ukakibona ko nta yindi arrière pensée irimo ubwo ni ubushuti aha nanditse utuntu ikindi kwikunda ariko bitari selfish kwikunda kuko umuntu atanga icyo afite ntabwo uzamuha urukundo utarufite utabanje kwikunda ngo umenye uko gukunda bimera ubwo kwikunda harimo no kugira n'ibyo ureka kugira ngo uhe mugenzi wawe igikwiye kumva ko iki kintu singishaka niba ntashaka ko bakinkorera ni ukwera iki ngiye nyikorera uwundi ukaba n'umunyakuri umugabo wanjye naramubwiraga n'ubu ndamubwira ikintu wumva ko udashaka akenshi abagabo tuzi ko bikunda ndabeshya abadamu bari hano tuzi ko abagabo bikunda naramubwiraga ikintu wumva ko udashaka ko uyikorera wowe urugero ariko simbasubiza inyuma wenda mu byumvire urugero kumva ko ugomba kwicara njyewe nkagenda nkajya mu bintu byose nkakora wicaye ntumfashe ukumva ko ni inshingano zanjye ku rwego ngomba kuvugika undeba kuki udashobora kumfasha ibyo byose no kuganira ntugende wivumbuye ntugende ufunze gutya ibyo ni ibintu bigenda biza bitewe n'uburyo ki wamenyeranye n'umugabo wawe icyo udashaka ko unkorera utishimiye kuki wowe ugikorera undi ubwo nabyo biragenda bigahurana bwa bushuti kuganira ubushuti no kwikunda nyine urumva icyo umva kikubangamiye ntibikwice ko uyu muri iyi minsi turicara depression zikica abadamu kubera ibibazo biri mu ngo mubwire ganiriza umugabo wawe mubwire ikintu kikubangamira iki kintu kimeze gutya kiramvuna ni gute twagikemuramo hamwe na bwa bushuti umugabo wawe kategorike kuri icyo kintu akora abagabo bavuga ati oya ni inshingano z'umugore kuba ameze gutya yewe akumva ko agomba kubigushiraho ntucike intege urasenga ariko nanone muri cya gihe mwanezerewe ukongera ukakigarura ntihazabura rimwe abyumva mvuze navuga byinshi ndekera mu n'abandi bavuga reka tunakibona yesu ashimwe nanjye nitwa Gatege Prudence mfite umutware n'abana 4 nanjye ndashima Imana kuba muri iki gitaramo uriya ntago ari umugeni tuba tubwira wenyine natwe turahigira imyaka yose waba umaze mu rugo bajya bavuga ngo urugo ni ishuri ritarangira uhora wiga umunsi ku wundi nanjye rero ikintu nakumva napartaja hari n'ukuntu uvuga ibintu nawe bikagaruka kandi ukongera bikakubaka amen ntabwo rero njye kure y'ijambo ry'Imana
ndivugira ku migani 31, ntabwo wenda navuga ibice byose ariko ndafatamo nka dukeya gusa ku ishimwe ry'umugore ufite umutima. Reka dufate uno murongo wa 10, haravuga ngo umugore w'imico myiza ninde wamubona, arusha cyane marijani igiciro. Noneho ku murongo wa 11 hakavuga ngo umutima w'umugabo we uhora umwiringira, ngo kandi ntazabura kunguka. Nagira ngo rero nibwirire umugeni wacu ngo umutima w'umugabo we uzahore ukwiringira, uzabe umukonfidante we, sibyo? Mbese nawe uzabigiramo uruhare. Hari umuvandimwe wavuze ngo hari imbaraga nyinshi ziba zikurimo utabizi ko n'izo karito zifite, ariko niyo gutuma umugabo wawe akwiringira, niyo ibe muri wowe, akwiringire ube inshuti ye, mbese ubigiramo uruhare ku buryo azumva ko bitakiri ngombwa kuba yakwegera murumuna we cyangwa mukuru we cyangwa umushuti we cyangwa mama we, ahubwo agatekereza ngo umufasha wanjye niwe wa mbere. Ni ukuvuga ngo rero muri izi karite nk'uko Bibiliya yabivuzeho, igituma nyine umugabo wawe akwiringira biri mu bituma nanone urugo rwawe rwubakwa, kandi ngo bizatuma wunguka cyane, uzunguka ubwenge, uzunguka inshuti, uzunguka ubwirinzi mu rugo rwawe, ni byinshi muzungukiramo. Hanyuma ikindi umurongo wa 17 havuga ngo akenyerana imbaraga agakomeza amaboko ye. Ibyo byo urabyumva nyine ni ugukora. Hari n'ahandi rero avuga ngo hari ahandi bavuga ngo abumbuza akanwa ke ubwenge. Hari ahantu byanditse ku murongo wa 26 ngo abumbuza akanwa ke ubwenge, kandi itegeko ry'ururimi rwe riva mu rukundo. Reka ngasubiremo, abumbuza akanwa ke ubwenge, kandi itegeko ry'ururimi rwe riva ku rukundo. Uvandimwe ndakwinginze, itegeko ry'ururimi rwawe bijye biva mu rukundo, sibyo? Icyo wakumva wavuga mu rugo rwawe, wavuga umuturanyi, wavuga inshuti, wavuga belle famille yawe, ujye ubumbuza akanwa kawe ubwenge, kandi itegeko wahaye ururimi rwawe rw'ibyo bivuga bive mu rukundo. Imana ibahe umugisha. Amen. Isashimwe cyane. Amen. Hari bamwe biri bugore bisaba kwibuka cyane kubera turi bakuru, hari n'izindi mpamvu ziba zibitera z'imyaka myinshi, ariko turagerageza. Jewe nitwa Betty Gwiza, mama Anita n'abandi, ariko ndahera ku mutware nubwo batakibarirwa kuri iyi si, tukiriho twebwe tukihawe amahirwe yo kubaho. Hamwe nkaba mfite n'abana 5, abantu urugo rukurikira urugo ndamuziramuriro, urugo rugendamo nk'uko rugenda ibanjye, nta na hamwe nazi, bivuze ko ndi mu rugo, nubwo atabivuze buriya byo tubihuriyeho. Kandi ko tubayeho ko buri muntu iyo yinjiye aho yinjiye yumva ko agenda yisanzuye nk'uko yinjira, niko tubayeho. Nabyo no kubishima Imana. Reka maze nshime mama Jene cyangwa se Flavia. Flavia ni umukobwa mwiza, ndumva ndamuruta cyane, ariko agira inama nziza. Iyo nagize ikintu gituma event yari yose ibaye Flavia adahari, numva hakonje, numva hari uruhande rwanjye rukonje rudafubitse. Iyo ahari rero numva nuzuye, numva mfubitse. Ibyo bintu njya nkunda kubimubwira nawe arabizi, kuko niyo naba ntagiye navuga ngo niyo
naba ntahari nicaye hariya nzi ko Flavia ahagaze ahari mba numva nta kibazo byose ibintu byose biri mu birori batanze impanuro umukobwa yitwa Celine acyari n'umwana muto udotikomo rwose mutoya mu bana rwose tubyaye bato birumvikana ariko ubu yahisemo kurushinga ariko ntimutangaze n'abandi gihe twarushinze twameraga za 21 ndibaza ko ariyo myaka arimo nawe urabona ko twubatse nyine ibyabaye ni gahunda y'iteka ariko byari byubakitse neza ubundi bo barabiza bo twabanaga baramuzi kuko yarahabaye baramuzi cyane hanyuma rero Celine genda avuga ku bintu byagenda mfite sensitivite cyane iri kuri genda wenda birakurura kuko nabibayemo bituma ngira uko bivuga nubwo ntari bifata umwanya munini hanyuma ndavuga no kuri na ekonomi gato kandi ibyo bintu byombi izi ko bigirana isano biragenda reka mbere kuri genda mu muco wacu umuco nyarwanda umugabo ni umwami mu rugo iwe ni umutware kandi baravuga ati ibi bikoreke bakumva ko ariko bigomba gukoreka uko byabayeho ku basekuruza bacu bikaza bikagera no muri generation imbere gatoya hashize hanyuma rero kubera ubwo buzima tuza kugirirwa umuntu hanyuma ni gahunda y'isi ibihugu byari biteye imbere bo bari bazi ko abantu bagira uburinganire ariko twebwe mu mico yacu ntabwo cyane cyane abanyafurika none n'u Rwanda rurimo muri rusange imico yacu ntabwo batwemereraga kumva ko wagira ijambo hari ibintu ngira ngo n'ubiracyahari ngo nta mugore ushobora gutinyuka ngo ahaguruka atange keretse umugabo yamuhereye iki ariko umugabo atanga inka n'umugore adahari n'ibyo si byo aho mwumva wenda hatariho muramubwira umugabo yanatanga itari n'inka yatanga inka nyinshi itari imwe ariko umudamu ashobora gutanga inka ubwo nk'uko atanze inka umugabo atamuhaye uburenganzira noneho biraje muri genda rero abagabo yagomba kwinjira mu nzu abana binjira munsi y'ibitanda bihisha bakihisha umugabo yaje n'intare mu rugo yaje ubwo ndavuga kuri ba bandi bateye gutyo hanyuma babana babaho kwa kundi ndashaka kubwira Celine ntabwo mbizi birashoboka ko ibyo bintu waba ubizi cyangwa utabizi ariko birashoboka ko umugabo yaba yarabibaye azi ko se iyo yinjiraga amajwi yose ntabwo murabona mu abantu bigishije mu bafurere no mu bapadiri iyo bateye gutya cya kide bajyaga babikora ndi ku ishuri ngo ahantu hose ngo yaje bigirijwe na rimwe rivuga ibyo bivuze iki uwo mugabo yinjiye ariko noneho basanga si byo umukobwa uburenganzira ariga umukobwa agira ijambo siko bimeze umvuze umukobwa birazamuka n'umugore muri rusange umugore ahabwa ijambo abantu bamwe rero babifata nabi se naracyari muto ushaka kugira ntabwo nshaka kuvuga ko ari wowe ariko ni urugero mvuga ushaka kwisanga wakuriye kuri jyewe wafashe genda nabi mama wawe ugafata kuri jyewe ukavuga uti papa wawe akaba yari yaravuze ceceka mugore nta n'ijambo wenda ukaba uvuka mu bana ba nyuma noneho umugore akaba yarabayeho aricecekeshwa ntuvuge nta jambo ugira nta noneho wa mugore noneho yakumva bamuhaye bamubwiye ko nawe afite ijambo bakavuga ngo ngenda equalite uburinganire noneho yamara kumva ko ari uburinganire akagira ubwiganzure urimo kumva arabyumvise ubwiganzure arabeshya none kuko izo kesi igihe nakoraga nazo najyaga njya kwigisha izo zahoraga ari kesi duhura nazo ati noneho perezida yaduhaye ijambo mugenge noneho wakurira gutyo rero ugasanga habayemo ubwiganzure ntabwo habaye uburinganire Celine rero ukazagenda ugasanga wa mugabo wakuriye muri bwa buzima nawe ukagenda sinzi umugabo wakuntangana ariko uko yabangana kose nubwo yaba ari mutoya afite bwa buzima yaciyemo gutyo nawe hari uburyo waciyemo gutyo wagerayo ukavuga uti kwanza mama yaravuze ngo ceceka hari kera
hari ntiyadoputinze imico kuri jyewe ntiyayigendanye hari kera kubw'iyo mpamvu uceceka umugabo urugo ntirutangiye gushya umugabo afite ubwuzuzanye bivuze yuko ufite uburenganzira ku kintu runaka kera ntabwo twabonaga iminani sibyo ariko iminani turayihabwa ko tubwuzuzanye turi uburinganire kuko turi abana kimwe twahawe uburenganzira bungana ariko ntabwo buzagukuraho yuko n'ubu uri mu rugo hari ibintu paticulare by'umugabo adashobora nk'uko ubona umugabo adashobora gukuramo ibere ngo yonse iki ariko ibindi byo ni ubufatanye dore yabisobanuye neza uzamuganiriza nimba wakubuye n'urugero dore abakozi basigaye baranabuze n'ukoropa wumvaga ngo karacitse mu gasheri ubuse kuko wa murope basi nkoza ibyombo ko numva nashize uravuga uca bugufi kandi ngenzi yuko bikora iyo bimubwiye nubwo yaba njyewe mbifitemo experience nubwo yaba ari wa mugabo uhagarara mu bandi runaka akavuga ntihagire usubiramo kubera urwego rwe iyo umutwaje buhoro uramubwira ati oya nanjye nashize noneho mbabarira nkorera ikibasi nkore kiriya ko bimeze akagira ngo akagufasha kubera language wakoresha ururimi wakoresheje ariko nk'ubu wowe urabona kubera iki wumva ko ari jya uvunika ajya nyine yarakureba uvunike kwihorera nk'ubu hashiriye seri uburinganire ubwuzuzanye ariko no kugira amahoro tudatatira umuco kugira ngo tubigereho ndabisobanuye neza nshatse nahindura aho ngaho economy trust izamo icyizere ni ukuvuga ngo abagabo bakunda abagore ubundi bikonomayizinga bashyira ibintu ku murongo hari umugabo ukunda umugore usesa ariko nta n'umugore ukunda umugabo usesagura ariko none iyo bije mu bagore ho kubera ko ari twe duhura n'utuntu twinshi dusohora amafaranga aba umugabo iyo kubise amafaranga yezi ko umugore iwabo muri kintu cyose mu rugo gihari afite amafaranga ku mufuka aricyo bimubwira kindi ariko wowe hari ibigusaba gusohora buri kanya kugenda usohora amafaranga muri uko kugenda usohora amafaranga bivuze ko niho haziramo Miss Management. Iyo Miss Management yaje na ntuza na Miss Communication irabiha. Biraza bikabiha. Tibibihishwa n'iki. Umugabo atangira kubabara ko umugore duspose ko umugabo yagiye gukora. Konte irahari. Ariko araza arabona buri kanya amafaranga agira ate ava. Umugabo ati uyu mugore iki. Ariko gera ahantu ukora trust umwereke ntabwo nabona kwibona amafaranga amenye ko ari amafaranga afata icyo agiye gukora ibyo ntabwo azigera kubaza ngo aya mafaranga yagiye narambiranye buriya abantu bavuze mpita numva ko nshaka kuba nabaye mwinshi narambiranye so ushatse kuvuga rero kuri iki kintu ni ikintu kiri sensitive kijya gisenya iki nimubyumva neza muzasanga nyinshi zisenyuka gutyo noneho umugabo akavuga ati ariko umugore usesagura buri kanya kuya amafaranga kuri konte nayiki ariko kugira ngo bizakurinde kugira ngo azatekereze gutyo kora ibintu njye nigeze sorry mvuge gutyo hari igihe najyaga nifuza kubaza ariko nkaza ngamaze ariko kuki iyo nkuye n'amafaranga kuri konte utambaza ngo aya mafaranga wayakoresheje iki wenda umugabo wawe mubwira uti ngwino ujye kuri konte yanjye njyewe wanjye namwe mujye kuriya ariko nahoraga ntashaka kubajyaho nkumva wenda nari njagara ariko akambwira uzi wawe kutajya kuri konti yanjye mwumva ari jyewe nyuma nza gusobanukirwa yuko wenda ari ubuntu nagiriwe ubundi n'igihe wakabaye nari bumusabe rero nugira amahirwe atari uko akubwiye ngo ngwino uyijyeho abimuturutseho nawe uzabigendemo buhoro umwereke iyawe numara kumwereka iyawe umwereke importance umumaro kugira ngo musangire konte hanyuma nurangiza nawe ntukagira akantu muhisha nushaka no gutanga amafaranga wakoze kuko uba wakoze ntiyabigiraho ikibazo nk'iyo utari kubona amafaranga nshaka gutanga aya n'aya kubera impamvu ABC kubera ko ntuzabutana hari nawe wa wundi yayahaga biri ngombwa azayamuha ubaye utanahari reka ne kuba mwinshi mpinire bugufi ariko mvuge ngo ikintu cyo kugendera ubu wavuye mu rwego rw'aba.com ntago tukubuza irungano rwawe ariko nanone uzarugendamo neza kuko uyu munsi wagize uwo muhuza ubuzima ntabwo ukiri uwo kwigenga siko bimeze nubwo utigengaga wenda bagengwaga n'umuryango ariko somehow wasaga nk'uwisanzuye ariko ubu ngubu noneho hari uwo mugiye kubusangira
yesu abaha umugisha. nitwa Musabyezu Justine, ndi umumama, ndi umugore nka Flavia ajya tukosora, ndi umugore w'abana 3, umutware ntawe uhari, nawe yitabye Imana. Baje gushimira Flavia uri intwari kandi Imana ijya kwibukira ibi bintu. Ufite ikintu kidasanzwe muri wowe cyo kwita ku bandi, ntukabure ukwitaho. Ni ukuri utanze amaboko yawe mu buryo butandukanye, ariko iyo tugeze kuri ibi byo ubijyamo neza noneho ukabikora 100%, kandi atari uko ufite ibirenze, just umutima wawe ubikorana. Imana iguha umugisha. Rero umugeni wacu ameze nk'aho ari kurota, ibi ntabwo abyumva pe, nubwo yego agira utwo asigarana yahura n'akantu akazibuka, ariko si cyane. Ahubwo ibi tujye tubyibukiranya nk'abagore nyine, duhane n'ingero, mubwire experience yanjye nawe ubwire iyawe, iki cyarangonze aha, none wowe waragitsinze. Mbona aribyo byaba byiza Flavia, uzadutegurire icyo kintu kuzamugarura yabigezeho. Rero jyewe reka nivugire ibitandukanye wenda, ariko n'ibitandukanye byose biruzuzanya. Ndashaka kuvuga ku kwera kw'Imana mu rugo rwawe. Uzagerageze kwera kw'Imana kube mu rugo rwawe, presence y'Imana ibe mu rugo rwawe. Presence y'Imana iyo ibaye mu rugo rwawe, si uko udahura n'ibigucarenginga, si uko udahura n'ibikubabaza, ariko byibuze ubwiza bw'Imana iyo buhari, hari igitwikirizo Imana igushyiraho ukabasha kuba wabicamo neza. Tubibonera kuri Mose, iyo yazamukaga umusozi yazaga arabagirana. Kuzamuka umusozi turabifata nko gusenga, nk'uko twagiye tubyumva. Kuzamuka umusozi no gusenga. Iyo Mose ngo yazamutse umusozi, ngo agarutse ngo yari afite ubwiza burabagirana, bituma ashyiraho igitwikirizo. Rero iyo ufite ubwiza bw'Imana kuri wowe, ibintu byose bigenda neza, biroroha. Iyo uhuye n'ikibazo wibuka ko uri mu isi, ukamenya ukuri bucyitwarimo. Ibibazo ntibizabura, uzarira, uzaseka, mbese byose uzahura nabyo. Uzifuza kwahukana, uzifuza kuruvamo, siko kuri? Tujye tubwiza abantu kuri, ntitumubwire utuntu two hejuru. Ibyo byose bizakubaho, ntawe bitabaho, kuko ugerayo ibintu bigahinduka. Ugerayo uzi ngo muracyari muri sheri shushu, kandi nibyo. Ariko kubera uhinduye icyiciro, hari n'ibindi bigomba guhinduka. Umubyeyi yabivuze, uzagerayo kubw'umugisha w'Imana usame, nusama ibintu bizahinduka. Umutware nawe akugejeje mu rugo, agiye gufokasinga ku kazi, kugushakisha, yibagirwe kukuvugisha saa sita, ujya urakare, umuhamagare ntakwitabe, ati ubundi ko yanyitabaga. Urimo urabyumva, utwo twose ni utuntu tugenda duhura natwo. Rimwe na rimwe umuntu akumva ko umugabo ari mubi, akavuga ati yarahindutse, umugabo wanjye yarahindutse, kandi nawe yareba akabona nawe warahindutse. Kuko uhinduka ute? Uhinduka muri kwa gutwita, bwabonebwe bukaza, ugacira iseseme, bya bindi wamukoreraga ntubu ukibikora. We rero ntabona ikiri kukuba, waravuga ati umugore wanjye yarahindutse. Naho aho uri yagiye gupagasa, telefone arayibona kuri kumuhamagara, akavuga ati ndi kuvugana na ba boss, ndaguhamagara mu kanya, nawe ukabura arakaye. Ubu ari kuvugana nandi, kuki atanyitaba, ukarakara ukabyimba umutwe ukenda kuwutura hariya afunze. Rero ndagira nkubwire ngo ibi byose uzahura nabyo, ariko nuhura nabyo ufite kwa kwera kw'Imana mu rugo rwawe, bizagufasha. Ntabwo uzasenya, nta n'uwifuza gusenya, nta n'ubyifuza rwose, nta n'ubyifuriza undi. Ariko habaho ubuzima bukakaye ducamo mu rushako, ukumva ni wowe wenyine bibayeho, ntabwo aba ari wowe, ahubwo nuko nibwo ubibonye. Rero mu by'ukuri ndagira nkubwire, kwera kw'Imana mu rugo rwawe, uzagerageze igicaniro cy'Imana kihabe, ubwiza bw'Imana buhabe, Kristo Yesu abe
abe nyambere abe santire y'ubuzima bwanyu abe santire y'urugo rwanyu kuko iyo turi muri Kristo Yesu niwe udushoboza twebwe ntacyo twakora ngo tubashe kubaka nk'uko bibiri tubwira ngo Uwiteka atari we wubatse abubatsi bakubakira ubusa rero Kristo niwe udushoboza twasoma ibitabo twagira amaprincipe menshi twakora ibintu byose tubwirwa ariko tudafite Kristo Yesu udushoboza niwe uduha izo mbaraga ntabwo twabasha kubigeraho murabyumva rero rwose jye mpamba naguha ukomeze wisunge Kristo Yesu azakubakira ariko kandi ntiwibagirwe ko uzaca mu bikomeye uce mu byoroshye urimo urabyumva Yesu yabwiye abigishwa babacira umugani w'abantu bubatse inzu bose barubatse rwose inzu zose zirahagarara ariko ngo haje ibihinyuza haje umuyaga haje imivu haje umuraba byose ngo byitura kuri zana rero twese turubaka ariko iyo umuyaga uje nibwo ugerageza ya myubakire yacu twubatse ni ukuvuga ngo ibyo byose byaraje byikubita kuri za nzu ngo ya nzu yari yubatse ku rutare ntacyo yigeze iba yarahagaze urutare ni Kristo rero n'uwubaka kuri Kristo niwubaka kuri Kristo ibigeragezo bizaza ubukene buzaza ikindi nakubwira ni uko iyo umaze gushaka rwose uhura n'ibihinyuza byinshi akazi niba umugabo yakoraga hari igihe kabura burundu noneho mukicara mukarebana mu maso hari igihe urubyaro utinda kubyara icyo kikaba ikigeragezo hari igihe imiryango yanyu itumvikana ntabwo uzabura ikiguhinyuza muri ibyo byose ntibibaho ariko ibyo bihinyuza byose bizaterwa n'uko wubatse ku rutare ari rwo Kristo azagushoboza rero niwe udushoboza niwe uduha imbaraga umuntu ni umuntu yananirwa umuntu yacika intege umuntu yagira intege nke agacumura ariko Kristo niwe udushoboza kubaka Yesu aguhe umugisha ndashaka kugira icyo mubwira wenda ndavuga nko ku bintu bibiri Serine kimwe ndi bukubwire ndakubwira kukugirira umugabo icyizere uri kunyumva ndakubwira kukugirira umugabo icyizere aba nibunamukeho gakeya nawe usa n'uwegera kukugirira umugabo icyizere harimo ibice byinshi donc ndakubwira ko umugabo badahora bamucunga umugabo badafata telefone buri munota ngo uhore uri kumuhamagara natakwitaba wumve byacitse umugabo adataha ngo uruhukire muri telefone ye wumve hari abandi bantu yandikiranye nabo wumve hari abo yahamagaye wumve byacitse ushobora tuvuga urugero kumuhamagara ari ku kazi ari mu nama urugero cyangwa se ari kuvugana n'abantu runaka wowe atakwitaba bitewe n'uko wumva nyine akwiye kutakwita nk'uko yakwitabaga mugifiyansanya ukumva ni ikintu gikomeye rero ujye wihangana utuze umutima ugire igihe cyo kumuganiriza kugira ngo kandi nuha umugabo wawe icyizere ntukajye ujya kurunguruka muri telefone numuhamagara ngo ubone yanze kukwitaba wumve ni ikintu kidasanzwe nta kiba kidasanzwe cyane ko uba wumva muri wowe niba wamugiriye icyizere ukumva umutima wawe nyine umukunda cyane cyangwa se uko uri kumwakira ntabwo bituma ujya kureba ku zindi kote febreze wenda tuvuga urugero ngo ni telefone ntabwo yaguhamagaye umunsi wose uwo munsi yakwanze kuba atakuvugisha atakubwiye igihe ari butahire wumve ni ikintu gikomeye ujye wumva nyine umugiriye icyizere mu buzima busanzwe ikindi kintu ndi bukubwire ndakubwira ku kintu cyitwa gusenga nubwo benshi bagiye babivugaho gusenga ni intwari idasanzwe uzajyana mu rugo ikakubera impamba y'urugendo rwawe rwose umunsi ku wundi kugeza nyine ku myaka Imana yagennye uzamarana n'umutware wawe uzahura n'ibikomeye uzahura n'ibyoroheje
rwose n'urugo ni rwiza pe ariko ntabwo ari rwiza ku kigero cy'uko ntabyo uzahura nabyo bikomeye uzahura nabyo rimwe na rimwe nk'uko mama Justine amaze kubitubwira n'abandi ujye wumva wasohoka ukagenda ukaruvamo wumve wavuga uti iyo nigumira nko kwa mama ntabwo ubu ngubu mpuye n'iki kintu mbona kinkomereye gutya ariko byose igihe hari n'ibyiza uzahura nabyo ujye wumva nyine wabisharinga uvuga uti ni he nahagarara nkavuza induru kugira ngo buri muntu wese amenye ko nahuye n'ikintu cyiza urumva mu rugo habamo ingeri nyinshi ariko byose birangiye umaze guhura n'ibyiza umaze guhura n'ibibi umaze guhura no kurira umaze guhura no guseka ugenda upfuka mubwire Yesu azajya agenda kwigisha uburyo inzira zawe z'umunsi ku wundi ugenda uzitunganya murakoze murakoze nanjye irahisi na jene katwagiye ndi umukobwa ariko ibintu byose mwambwiye nabifashe yego ndagize amahirwe yo kumva hakiri kare nishimye cyane kandi mu minsi iri imbere ariko bungukiyemo utuntu twinshi nta kintu kidasanzwe babwira ngo nagize amahirwe yo kuba naboneka aha ngaha bari bavugisha murakoze nanjye nitwa Dusabimana Claudine mfite umugabo n'umwana umwe nanjye ntabwo ndi mukuru cyane mu rugo urebye ahubwo nanjye nize ariko mu gihe maze mu rugo ikintu cyo namaze kubona mwagiye nyine mutanga ubuhamya bw'ukuntu namwe mwagiye mubyubaka ibyo mu rugo nanjye byubatse ku bw'isengesho isengesho nibyo binkomeza nanjye nyine nagiye numva ari ibintu byoroshye cyane ariko waguka mu mutwe ukanakura nanjye nasaga nk'umwana ku muntu nshatse ariko urebye nanjye narakuze nanjye mfata imyanzuro mu rugo rwanjye rwose mwumva nanjye ndishimye amina ikindi nyine akantu k'imyanzuro cyane ikindi nizemo ni uko utega amatwi umugabo ukamutega amatwi aho kuvuga cyane nyine wowe aho wumva bigiye kurenga ukamanukaho gakeya mukabasha kuganira mukumvikana urebye ndakiga yego Haleluya ntabwo biba byoroshye kubona ikintu umuntu avuga ku rugo abamama bangana gutya baciyeho kuko ibyinshi baba babivuze njye nitwa Ngwinondebe Charlotte ndi umudamu ndi umugore ufite umugabo n'abana 3 ubu imyaka 13 mfite umugisha nazanye na marene wanjye ndabona ko rero kubaka urugo ku mugari ni ishuri umuntu agenda yiga ariko ikintu nabonye ngewe cyane urugo nyine uko ugiye mu rugo rwawe icya mbere naje gusanga ni uko umugani niba ari sisiteme y'abanebwe ugomba kuba inshuti y'umugabo wawe ni sisiteme pe ni ukuri urugo icya mbere igihe cyanyuma cye ni uko nabaye inshuti y'umugabo wanjye wa muntu nyine wawe ubujajwa bwa mbere bwawe ni bwa gutya niwe wa mbere mbuheraho biramfasha ku buryo nyine abakuzi bamuziranye icyiza icya mbere rero nakubwira ni uko ugomba kuba inshuti n'umugabo wawe seri urimo urabyumva hari abagore nyine batinya abagabo babo njyewe narabibonye umugabo aza ukagira ngo nk'ikintu nyine ukabona hari ikintu cyinjiye mu rugo kidasanzwe
ariko ni ukuri bituma utaba wowe njye naje kubona ko kugira ngo ushobore ubu buzima bw'uru rugo ni uko uba wowe uba wararewe ahantu hatandukanye mwarimu wacu n'ujya ubitubwira wararewe ahantu hatandukanye n'umugabo nawe bavuye ahantu hatandukanye bararezwe mu buryo butandukanye none iyo mico kugira ngo izahure bisaba ko ugomba kubanza kuba inshuti y'uwo muntu wundi uje agusanga cyangwa se muje kubana rero ikizakubasha kukubakira ni uko ugomba kuba inshuti y'umugabo wawe mbere yo kuba inshuti y'abandi bantu bose ikindi gusenga byo babivuze ariko humura niyo utabyiga nkanjye ntabwo nkubeshya ntabwo nakuze ngewe wacu wenda dusenga bya cyane naba mbeshye gusenga njye nabyize nyine nshatse ariko ni igihe kigera nyine bikaza njyewe nkigera mu rugo wenda nko ukuboko kwawe umari sinzi aho yiyuhira icyuya ariko nawe ukiva muri honeymoon utekereza icyo gukora ntabwo kuko ari ngombwa kujyana diplome twese zadupfanye ubusa tutangira kubishyushya kandi Imana hari ikintu yakoze sinkwifurije ngo uzacuruza agataro ariko bibaye ngombwa no kuba agacuruza ntuzategereze guhora ubwira umugabo mentalite abagore bagira ariko umuntu numva baciriritse mu mutwe wo guhora kumva ko rasiyo iri buzanwe ikintu cyose ari umugabo wapi kuko hari igihe nawe ashobora kubura icyo akora mwese mukarebana mu maso nimuzigere murebana mu maso uzahere ku gihumbi ntabwo ngiye kuguha experience yanjye cyangwa n'iy'abandi ariko nzi ko Imana ikintu cyose kiguheramo umugisha nushaka simbizi nta mwanya dufite ngo nguhe umurongo ariko ntuzicare gusa nushaka uzabwire Flavia uti ngiye ntuzongeye kujya guhaha ngiye kujya guhaha hanyuma w'igihumbi ni urugero nguhaye ubwo nawe ntuzicara gusa utagira ikintu ukora mu rugo ikindi nabonye cyiza nanone ku mugore ni uko umugore wamugana ugomba kuba gutanga ibyishimo mu rugo rwawe ibyo bakubwiye abamama babikubwiye ko abagore dufite imbaraga nyinshi muri izo mbaraga rero twebwe ni twebwe niyo mpamvu bavuga ngo umugore ari umutima w'urugo ni ukuvuga ngo niba utishimye urugo rwose ntabwo rwishima ni ukuvuga ngo twebwe umugore aba agomba gutanga ibyishimo abifite atanabifite ko niba urakaye umukozi uramubwira nabi abana urababwira nabi umugabo uramubwira nabi urwo rugo ruraba rumeze rute ni urugo rutifuzwa icya mbere rero ni hahandi bakubwira gusenga urabyuka ukavuga uti ndababaye pe kuko we hari igihe uba ufite n'iyo bikubabaza byo muri iyi si ndababaye pe ariko mbabarira umpe byibuze mbone uyu munsi urangiye mu rugo rwanjye ari amahoro seri urimo urabyumva ni ukuvuga ngo mu mbaraga Imana yaduhaye Flavia nujya ukunda kuvuga ngo bakunda abagore nanjye nsigaye narabimwigiyeho nsigaye mbona abagore ari abantu batanabaho ni ukuri uza ariko gutanga ibyishimo kandi waraye wicaye unarira kubera umwana ku buryo ushaka kubyuka ukabyuka useka kandi wowe mu gahinda ufite agahinda kandi ibyo byose Imana yarabiduhaye rero ni ukuvuga ngo icyo mubwiye mu rugo ni ukuvuga ngo ugende ube inshuti y'umugabo wawe ugende ube n'umunezero w'urugo rwawe nyine wowe ube utanga ibyishimo mu rugo rwawe gusenga ko bizaza tu wabishaka utabishaka kubw'impamvu z'ubuzima ndumva byari ibyo nakubwira narebye akajisho mbona mwagiye tuzabibona muri video ese rero video murambe muki oya ni ifoto yes ashimwe nitwa Diane widuhaye mfite umutware arasetse n'abana batatu bo nanjye nagenda njyewe rero nishimye kuza muri burayidi showa y'umuntu ungana gutya kubera ko nahise nyine mbona ya imaje yanjye ukuntu mpanga mundeba ariko ndashima Imana ndagira ngo nkumare impungenge uzabishobora
nubwo turi kuvuga ngo ni ishuri ariko nanone riryoshye kuko iyo utsinze ikintu kimwe ugatsinda ikindi wumva wawu uzi ko wa mugani koko mfite imbaraga ego uzabishobora nusenga ugakunda umuntu mubana kubera ko ijambo ry'Imana yatwanga ngo urukundo rwihanganira byose rubabarira byose ntirwibwira ikibi ku wundi byanga mu mavuga ngo uzizera umugabo wawe n'ubu umukunda nyine ntabwo uzibwira ikintu kibi kuri we ntabwo bishoboka ikindi apart yo kumukunda ni ugukunda n'inshuti ugakunda na famiye kandi nawe ugakunda inshuti zawe ku buryo nyine urugo rwanyu muba mukunda namwe abantu banyu ikindi ni ugukomeza kumva yuko hari umuntu nzi ujya uvuga ngo ajya mu rugo rwe ngo yaravuze ngo akatishije one way ticket urugo rwawe rube bonyine nkaho nta handi hantu uteganya uzavuga ngo nzasubira inyuma rukorere urukunde urwishimire urusengere n'ibyarwo byose urakoze cyane ariko hari abantu badasobanukiwe hari nko ku myaka ingahe iyo myaka uzi ko njye nakoze ubukwe ahubwo habura amezi nk'atatu umuntu uzize 21 urumva aracyari neza cyane nakoze mariage rwose yera bakwemereye mu murenge yego baranyemereye rero turacyari benshi reka tugiye gukora akandi kantu gato Flavia yashaka ko dukora Flavia tuguhaye umwanya Flavia maze ahorana udushya ni umukino tugiye gukina abantu bitegure yezuwe murakoze birajya kwicara hamwe byananiye no kwitora muri marine ntabwo byoroshye hari umukino tugiye gukina tumaze akanya twicaye ndashaka gufata abantu babiri ndabapfuka mu maso bitewe n'agakino tugiye gukina kandi ntagire uvuga ntamubwiye ngo avuge kandi no guseka mu bimire guseka mu gake ndabamasegonda yo guseka mu kanya umukino tugiye gukina rero ndumva biri kunsetsa umukino tugiye gukina ngiye gufata abantu babiri hari abantu bari bundebe cyane niba ndi bufate reka mfate abantu babiri bipfuke mu maso ndakora ku buryo batari bubone icyo bagenzi babo bari iruhande cyangwa reka mbere iruhande rwanjye ngize Imana hari n'umugeni na mama we ugiye kuncungira ko umugeni atambere cyangwa tupfuke akunda kureba Charlotte akunda gukopera reka mfuke umugeni ariko ntabwo yakopera aguruka nande mbabere ntukopere ntabwo umupira kamikuke uke mama w'icyo agapfuka jose apfuka mama w'umujya arihaguruka bifashe ntarebe undi mugeni ngwino hano nadine nazi hano ntabwo ndeba oya reka mufate zitareba yose kamone nabigenza ko umukino wanjye wahuye Nadine oya ni Celine kwa intoki zawe Nadine nagufatire hano Nadine nawe yaratwa nawe mugiye kumupfa Nadine yibeshye ntabwo ari burebe ngiye no gufata mama we nta kibazo abandi Celine itude ni iminota mike cyane babiri yo kwerekana ngo bikambuke babiri gusa sibyo yashyizemo imbaraga arimo gukora imbaraga ndavuze ngo byambaye imbaraga reka nze n'akandi kantu gutwikira umuntu hano
feri igendere na ryiwe cyane ntabwo rero reka mbafite ubuse mama ntari kureba mama yibeshya rero mufate neza sha wamufasha ariko tubona ko uzaba umwizerwa mu rugo ejo tujya kugira ngo agufata so oya se uri kureba mufungura amaso areba reba arimo kuyazika biteteje nk'uko bisanzwe se cyokere kiraha kubashimira ubwo buri muntu hano wese mwese muri hano kubw'igikorwa cyacu ku bwacu turabashimiye tubikuye ku mutima abatanze nitwa Omar Mbaza umutima nabajije umutima wanjye akara ntabwo umuntu uvuga amagambo menshi icy'ingenzi navuga imbere yanyu nuko Celine mukunda kandi nifuza ko azabera umugore w'umumaro w'igihe kirekire ndishimye cyane murakoze
reka mwicare nk'umunota umwe natwe tubashimire. Ndashimira Omani kuba yitanze kano kanya kakaduka, ari mu kazi kenshi ariko yemeye kugira n'Imana imugisha. Uyu munsi ntabwo abantu bamenyerwa ko abantu baha amasura atandukanye, abageni abamama tumenye muri Play Shower nyine tutazi wenda ngo n'umugeni wacu tuzataye ubukwe ni uwuhe, ariko ibyo byose no kugira ngo turemere uru rugo ibyishimo kandi turabashimiye. Ndashimira Omani ko yakunze Celine kandi agashimira na Celine ko yemeye gukunda Omani. Ijambo rimwe nababwira ni uko urugo runezerewe rushoboka kandi mubigizemo uruhare. Ntabwo urugo ruhari ngo rurabategereje rutegereje Celine cyangwa rutegereje Omani. Urugo kugira ngo runezerwe ruzaba rwiza, ruzanezerwa bitewe namwe mwembi. Omani nk'uko wabajije umutima ugakomeza gukunda Celine, uzakomeza umukunde. Nakosa umubabarire, nakosa umwihanganire, ukomeze umukunde Celine. Kandi biganzwa turimo Omani nukomeza kumwubaha, urukundo rwo rurahari ndabizi. Nukomeza kumwubaha ukamera nka Sara dusoma ari muri Bibiliya. Bibiliya tubera ko Sara yitaga umugabo we mutware. Nufata urugero rwiza ku batubanjirije cyangwa se kuba uzi yabo usoma Bibiliya yabo uzi hano babasha kubaha abagabo babo mu rugo kandi ubuzima bugakomeza, nawe uzagira umugisha. Uzamwubaha nawe azagukunda, nawe azagukunda nawe uzamwubaha. Rero Imana ibaha umugisha. Reka dukomeze gano twari turimo Omari tumubohora akomeza akazi. Twishimire mu Namutegana amahoro. Murakoze, nitwa Alice Condo, nanjye ndi inshuti y'uru rugo kandi nahagurukijwe n'imbaraga z'urukundo za Flavia. Flavia ni umuntu, reka mbere kuri Flavia, pardon, ni umuntu utaguhamagara ngo we kumwitaba kubera ukuntu nawe ari umuntu ukorana ingoga, ari umuntu ugira urukundo, ntarobanura, agira impano nk'uko izina rye ryitwa Banenema, nawe yifitiye inema ze atandukaniyeho n'abandi. Hari igihe wumva unaniwe wenda ifite n'ibintu byinshi byo gukora, ariko nibutsa ko ari Flavia ndakererwa, ariko ndaba nsanga birangiye ariko magere. Murakoze, nitwa Yvonne Uwamariya, yenda cyari umugeni, nanjye ndacyari bishyashya, ariko ndashima Imana ko inshobojije aho ngeze, ndayishimiye. Ndanashimira Majeni ni umubyeyi w'abantu benshi, nanjye ni umubyeyi wanjye. Umushimiye rero imbere yanyu, ndi hano kubwe, Imana imuhe umugisha. Rero nanjye icyo nabwira Celine, ndamwifuza kuzagira urugo rwiza, Imana izamushoboze. We hari ibyo atashobora nk'umuntu, ariko icyo Niriwe neza. hajyanye ngombwa ko mpaguruka. Kikoroheye bari cyo ukora. Kanivugire niyicariye n'ubundi niko ngana. Ngana no kwicara. Ngana naricaye kundi nshimye cyane Flavia ko yantumiye mu bo yatumiye. Nubwo naje ntinze ariko naje. Abajya batubwira ngo ubusaba uruta ubusabusa. Ntabwo byanganaga no kubyihorera cyangwa se no kutaza. So Mama Jenny ambabarire, namwe mwese mbaye ko natinze ariko naje n'umugeni nuko nsanze mwatagiye, sinzi aho ibyo mwavuze mbere, ariko aho mbisangiye mwagize neza. Natwe twize, harimo byinshi tugiye twiga, nubwo dufite imyaka itandukanye mu ngo. Yewe nitwa Fidela, sengana na Mama Jenny, nkaba ndanamuyobora muri famiye mu rusengero. Maze imyaka 20 mu rugo, mfite abana 4, abahungu 2 n'abakobwa 2.
nta mugabo ufite n'umugabo ndamufite bose nabakwiye kugira nawe nuko rero nishimiye umugeni vuba mama Jenny ubwe ndibaza ko ibyo yamubwiye byinshi ariko numva nge nka experience naguha ariko n'ubundi nabibise no mu bandi bayiguhaye nakubwira ngo buriya se ndakivuga ngo iki ninkivuga mu buryo bw'ikinyarwanda kirasa nkaho kiri negative kandi ubundi kiri positive ariko ntabwo kwanza numva nakubaza kuko abandi bose babikubwiye ninjya kubivuga gutya biraza gutera confusion mu bandi ndi gushaka ikinyarwanda kiza nabivugamo ariko numva nakubaza ngo ni iki gitumye ushaka kurikije ibyo wumvise bakubwiye ni iki gitumye ushaka kuko ku gisubizo cyawe ndakubwira navuga ngo ikise mission nyirizina umuntu abajyanyeho kuko naje gusanga ko su kwambara agatimba nubwo binezeza su kwambara iriya kanzu su gukoranya abantu ngo babone ko byabaye wabikoze kuko hari n'abandi uruta nako n'abandi bakuruta batarajyayo impamvu y'ikibazo nakubajije uraza kuyumva muri misiyo yawe ni iki gitumye Imana igutoranya ukiri muto ngo ujye gukora iyo misiyo kuko nuyimenya mbere y'uko urugeramo bizakorohera kuyigumamo umugeni ubonye watangaraga ngo mbese ni umudamu cyangwa umukobwa ni umugeni nawe yashyingiwe mu kwezi kwa munani bajuze baramuzi twarabanaga ari umwana yiga muri segonderi nawe dufitanye amateka n'umukobwa mwiza rero ndabashimiye icyo nabwira Celine ni uko ubundi kuva akemera kuba umugore yahise akura gusa par experience ku badamu tuganira bagiye ari abana hari amakosa bagiye bakora menshi kuko burya imyaka nayo irakonta ho gato ntabwo ari cyane niho gato bitewe n'ubuzima umuntu yabayemo nimba yiberaga mu rugo atari nawe mfura afite abandi akurikira ariko mama nyine murumva ubuzima cyangwa se ubuzima arimo no kuba agiye mu nshingano ni ibintu bisa nkaho ari binini kuri we ariko agira umugisha ibyo mumuganirije ntazabura ibyo asigarana agiye mu nshingano ahinduye ubuzima kandi nk'uko Fidela yarabisoreje avuga urumva Celine ntabwo ugiye muri arwo ngo umara kukundi uretse yaragukunze kuko yarakujyanye ngo umugore we ahubwo wowe ugiye kumukunda ugiye muri arwo gutanga ubuzima ni byinshi cyane tuganira wenda ariko nagira ngo gushimire n'abandi bose bakuganirije wowe rero nkatwe bagiye tutaraganirijwe cyane twagiye tuzi ko tugiye gukundwa ntabwo twagiye tuzi ko tugiye gukunda twa tuzi ko tugiye guhabwa ntabwo twari tuzi ko tugiye gutanga rero niyo mpamvu wowe ufite amahirwe yo kuba ugiye kugenda hari utuntu wumvishije ibiganiro by'ishinganiriza abamama nk'uko mwakunze kubivuga hari igihe bimbana bike cyangwa bikambana byinshi nahisemo kujya mbishyira kuri YouTube n'abana buri mwanya wo kubitega amatwi ariko nibura ngenda mfunguraho dukeya kubera ko urugo ni rugari nanjye ndakiga kugira ngo rube rwiza nanjye ndacyagerageza ngo rube rwiza nyine gusa numva ari rwiza runaryoshye ariko hari kugira ngo urugo rukuryohere biravuna ntabwo ari ibintu byikora biravuna ugasenga ukihangana ukagoragoza nk'uko babivuze ugatwita ukabyara ukarera ugashiririza abakozi bakagenda umuriro ukabura akazi kakabura amafaranga akabura muri gushyura inzu muri gushyura minerivare ni byiza challenges zirahari ariko Imana ibiduhaye bifite n'ubushobozi yadushyizemo ngo tubishobore ni ukuvuga ngo icya mbere no kugira Imana icyizere aba babyeyi usize ugakomeza ukabubaha n'aba babyeyi usanzwe ugakomeza ukabubaha kandi ukababanira neza iyo ubishoboye njye narinze njya gushaka nta mugore urambwira ko urugo ari rwiza
nari tujya gushaka nta mugore urambwira ko gushaka ari byiza n'ababonaga afite fiyanse arabazaga bakanyicara bakangira inama ati Flavie ko ukiri mutoya ukagukorera amafaranga yawe ugiye kwa Evode kumara iki bakambwira ko gushaka nyine gusa hatagira uzagira imyaka 40 wenda upfa kugenda uri umukobwa nyine akaba ari nk'umudamu yibonye ari umudamu akiva mu ishuri atarigeze aba umukobwa akabona ko ujya ku kazi wavayo ugataha nta stress ati nkukugiye mu rugo kumara iki erega akafata nk'isaha kunyagisha urugo noneho nkavuga si umugabo wuriya n'ikibazo wuriya gute abagabo bose ari babi si uko mu by'ukuri ari babi ahubwo nuko tutadahuje imico nuko tutarakuriye aha mu bintu bimwe rero ibintu byose n'Imana idufasha reka mbere ko dusoza kandi bagiye no dukatira keke tugiye tunifotoza amafoto turi kumwe n'umugeni twifotoje utaraza kubera bakireba nibuke ku mwana dushyize hejuru izina ryawe turagushimye kandi turagukunda ko wabanje kudukunda warakoze kudukunda no kutwiyereka warakoze kutugirira neza ukaduha no kumenyana warakoze kubw'urukundo washyize muri twe ntuhabwe icyubahiro Mana nsaba umugisha buri wese witanze kugira ngo gahunda y'umunsi igende neza nsaba umugisha mwami abantu bose bateye intambwe baza muri iyi nzu ubaho umugisha kuko uri Imana y'imigisha uri Imana igira neza uri Imana y'urukundo Mana umuntu wese wageze hano mu umugisha kandi ukomeze kumugira neza mu ruhande rwe ari ababyeyi ari abakobwa twese tugirirwe neza nawe urera kandi ukiramuka muri byose Mana hano turi uko turi buri wese aragushimiye hari ababyeyi bubatse ingo hari ababyeyi bari kwirerana abana ku impamvu zitandukanye abo bose ku ruhande rwe buri wese uko agukeneye akubone buri wese ugukeneye mu bana umwiyereke Mana buri wese umubyeyi rero turamusengeye tumusaba umugisha ababyeyi bafite abana bageze igihe cyo gushyingirwa ubaha abakwe n'abakazana bazima kuko urabafite ababyeyi bari bagifite abana batoya ubakuze kuko byose urabishoboye Mana uwasize ibibazo mu rugo wasize abarwayi wasize ibibazo mu buryo bw'ibifatika Mana ufite ikibazo wari wese ukimukemurira kuri Imana itanga byose kandi uri Imana z'ubuzima tubayeho muri mbwino waririmbye ngo umwami ntabwo baririza ubwo tubayeho kuzi ubwo tubayeho uzi naho dutuyuzi byose buri kimwe cyose mwami cyacu urakizi reka buri wese umugire neza uruhande agukeneyemo akubone dusengeye Serine na Omar mwami ngo bagirire neza ukomeze kubafasha mu myiteguro y'ubukwe uriya munsi uzagende neza kandi n'urugo rwabo uzabajya imbere mu rugo uzabagirire neza uzababanzirize uzabagirire uzabera amahoro uzababera inshuti uzabera umujyanama uzabarinda ikibi cyose kandi uzabarinda umubi mwami uzabagirire neza ingisho yose wageneye bashakanye bazayibone Mana uzabahe kororoka uzabe kugira abahungu n'abakobwa uzabahe ubukire tubasabiye umugisha uko ijambo ryawe riratubwira ngo umugisha utanguzana ubukire kandi nta mabaro wongeraho kandi ijambo ryawe rikatubwira ngo ushaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa ngo abishakishe gukora ibyiza adacogora twese turasabye ngo udushoboze mwami gukora ibyiza tudacogora uduhe gukora ibyiza tudacogora mwami buri wese mwami wari ucogoye kugira neza wamwongerera izindi mbaraga ureke mwuka wera akomeze abe inshuti ya buri wese mwuka wera niwe utubera amarina akatugira inama mu buryo bwose bushoboka mwuka wera akomeze kudushoboza gukora ibyiza tudacogora urakoze rero kuko ukiranuka urakoze kubw'imitima yacu unejeje muri mugoroba urakoze kubw'umutima w'umugeni unejeje urakoze kubw'imitima y'ababyeyi Imana unejeje urakoze mwami urakoze kubwa buri wese wageze hangaha izina ryawe rishyirwe hejuru turagushimiye rero kubwa byose umugisha wakomeza uganze abana b'abakobwa turi kumwe hano bageze igihe cyo gushaka bose bagire neza kandi uzabaha ingo z'umugisha kuko byose urabishoboye urakoze rero ukomeze kutwambika imbaraga zawe buri wese aho agukeneye akomeze kukubona Mana turateranye 2 cyangwa 3 turenze wa mubare ntabwo twatandukana tudasengeye igihugu cyacu cy'u Rwanda waravuze mwami ngo abantu bari bapfukama bagasenga uzabakiriza igihugu cy'u Rwanda kirindi bibi byose kandi kirindi bibi byose mwami ukirinde kuko mwami Imana gusengera igihugu n'inshingano zacu nk'abakristo rero dushyize igihugu cyacu mu biganza byawe dusengeye mwami umuyobozi w'igihugu dusengeye ingabo z'igihugu dusengeye abapolisi dusengeye abarimu n'abanyeshuri dusengeye ibigo by'amashuri dusengeye amasoko dusengeye amavuriro dusengeye laboratwari zo muri iki gihugu dusengeye inzego zose mwami zo muri iki gihugu inzego z'ubuzima inzego z'ubwubatsi inzego z'ubuhinzi ugaragare mu mpande zose ugaragare mu itorero ugirire neza mwami bitiriwe izina ryawe ugaragare mu mpande zose muri iki gihugu kandi ukomeze kuganza Mana tweretse ingo zacu mwami uri hano n'abatari hano abacu bari hafi ndetse n'abari kure ukomeze kubagira neza Mana umunezero wakomeze kuganza muri twebwe mwami ndetse no mu bacu abari hafi ndetse n'abari kure mu izina rya Yesu amen.